Ntabwo Satani agwanya impano y'Imana ikurimo. Kuba uri umuhanuzi, Satani ntabwo abigwanya. Kuba uri umuririmbyi, Satani ntabwo abigwanya. Kuba wabwiriza abantu bakihana, ntabwo Satani abigwanya. No kuba mungana gutya, mwaturutse mu ntara zitandukanye n'abaturutse hanze, ntabwo Satani abigwanya. Icyo Satani agwanya ni imbuto zawe. Ugende wera imbuto zikwiriye abihanye. Muhanuzi uri hano, ntabwo Satani atinya guhanura. Satani icyo akora, yica imbuto zikurimo kugira ngo abantu batazemera impano y'Imana. Ntabwo Satani akangwa no kuririmba. Icyo Satani agwana nacyo, yeza imbuto mbi mu buririmbyi bwawe. Vuga ngo: "Kirisito, mpakwera imbuto nziza ku musozi ntuyeho, mu baturanyi banjye, umpe kwera imbuto zituma nkwamamaza." Ombeka amaso gato, subiza amaso inyuma ahahise hawe, subiza amaso inyuma ahahise hawe. Reba ukuntu wavutse uri umwana, ukavukira mu buzima buri struggle, ubuzima bushaririye, bukugoye, Imana ikabana nawe mu buryo utazi. Reba ukuntu wize uri imfubyi, ariko Imana Subiza amaso inyuma. Mbese ni igiki wakoze gitumije ukiriho musore? Mama, kuba utara, igiki wakoze kugira ngo urugo rwawe rube rukomeye, rutarasenyuka? Ntabwo ari uko ufite experience mu kubaka, ni ukubera imbabazi z'Imana. Mugabo, reba abagabo bari muri gereza bafunzwe. Kuba utarafungwa, ni iki wakoze? Ntabwo ari experience y'uko udakora ibyaha, ahubwo warabikoze, Imana iragutwikira. Mukobwa uri hano, reba abakobwa bamaze kubyara gatatu, kane, gatanu, bandagaye ku musozi, ariko wowe usambana buri munsi, nturatwita, nturajya ku gasozi. Ntabwo ari ikindi, ni impuhwe z'Imana zikikuriho, zishaka kuzihana ugakizwa. Riya mama seterebo shikata. Ngaho bwira Imana, ngaho yibwira imirimo yakoze, uyiramburiye amaboko. Bwira Imana imirimo yagukoreye, bwira Imana ibitangaza yakoze, bwira Imana aho yagukuye. Yo Mana, turahibutse. Ha! Mama, ibuka aho Imana yagukuye ku iseta bagiye kukubaga. Ibuka bavuze ngo uzandagara, ngo abantu uzabarya. Byibuka mbega ibintu Imana yakoze, mbega ibintu Imana yakoze, mbega kuntu byari byiza, mbega kuntu byari bikomeye, mbega Imana ngo irakurinda kwandagara, mbega Imana ngo irakurinda guseba, mbega Imana ngo iraguha gutwita baravuze ngo uzapfa udatwise. Hallelujah. Mbega Imana ibintu yagukoreye, mama. Warakoze. Yo! Mukobwa mushiki wanjye, mbega ukuntu wize nawe, Imana ikakwigisha, mbega ukuntu Imana yakurinze gutwita inda. Rebo seteleboshi ya mama. Riya mama sete. Zamura isengesho, zamura isengesho, zamura isengesho, zamura isengesho. Mana, mu izina rya Yesu. Zamura isengesho. Zamura isengesho ryawe, zamura isengesho rikomeye. Riya mama setelebo zentelebo siya mama. Zamura isengesho ryawe. Bakatalabo siya mama, riya mama setelebo takatalas beniwitalangos zinetote sans. Komeza uzamura isengesho, mama. Marayika guteze amatwi. Ndashaka muri iri teraniro. Abantu bamaze igihe kinini bararetse Yesu, bumva bashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo, baze guhaguruka, batere intambwe, bahagarare hano. Yesu waramuretse. Ndagira mbibutse iki kintu: icyaduteranyirije muri iri teraniro ni ukugira ngo abantu bihane, bongere babone ubugingo. Tambuka wegere hino niba ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ukavuga ngo ingeso nagendeyemo ndazihaze, ukavuga ngo ndashaka kuyoborwa n'Imana. Tambuka wegere imbere, ndagusengera Imana. Ufate icyemezo, wihane, uvuge ngo mfashe icyemezo cyo gukizwa, uvuge ngo mfashe icyemezo cyo kwegera Yesu. Mama, Yesu aguha umugisha. Gufata icyemezo si ubugwari, hagararaho. Musore wanjye, Imana iguha umugisha. Gufata icyemezo ntabwo ari ubugwari. Basore, Imana ibaha umugisha. Mufashe icyemezo cyo gukizwa, mufashe icyemezo cyo kwegera Imana. Nta muntu wegereye Imana ngo akorwe n'isoni. Mushiki wanjye, kwegera Imana, Pawulo yaravuze ngo nibyo byiza kuri njye. Imana ibabaha umugisha. Bakobwa bafashe icyemezo, abamama bafashe icyemezo, mutambuke, njye kubasengera Imana. Haleluya. Kandi Imana irumva gusenga kwanyu, kuko gufata icyemezo ntabwo ari ubugwari. Haleluya. Haleluya, haleluya! Icyaduteranyirije muri iri teraniro ni abantu bangana gutya kugira ngo bihane. Haleluya. Mbega twakomera Imana amashyi ko yari umunyago! Munsi mwiza nibuka ubona kwemereyeho mbega satana bosika. Ngiye kubasengera Imana, simurangare. Singize, singize Yesu wanyu anyigisha, anyigisha iby'inzira ye, ngo nsengeshe nenezerwe. Singize, singize Yesu wanyu. Zamura ibiganza byawe, wowe uri hano, ngiye kugusabira Imana imbabazi. Imana igiye kukubabarira ibyaha byawe. Haleluya. Uko wemeye ugakizwa, ukavuga ngo ngiye kumaramaza riyamamase Izina rya telebosikata. Yesu Kristo. Vuga ngo Mwami Yesu, Mwami Yesu, kuva uyu mwanya wa none, kuva uyu mwanya wa none, nakiriye imbabazi zawe. Nakira imbabazi zawe. Ndagushimiye ko umbohoye. Ndagushimiye ko umbohoye. Ndagushimiye ko umbohoye. Ndagushimiye ko umbohoye. Sinzongera gusubira mu byaha ukundi. Sinzongera gusubira mu byaha ukundi. Uyu munsi ndamaramaje. Uyu munsi ndamaramaje. Mfashe icyemezo. Mfashe icyemezo. Ngiye kugukorera. Ngiye kugukorera. Umbabarire ibyaha nakoze. Mbabarira ibyaha nakoze. Kuva uyu munsi ndamaramaje. Kuva uyu munsi ndamaramaje. Mwami Yesu, Mwami Yesu, umbohore. Mbohore. Ndagushimiye Ndagushimiye kugiye kumbohora, ugiye kumbohora, nkakwamamaza mu banyamahanga. Nkakwamamaza mu banyamahanga. Uhindure amateka y'ubuzima bwanjye. Uhindure amateka y'ubuzima bwanjye. Ngukorere mfite ibihamya. Ngukorere mfite ibihamya. Ngukorere mfite ibifatika. Ngukorere mfite ibifatika. Ushimwe kumbohoye burundu. Ushimwe kumbohoye burundu. Ngukomeye amashyi, mukomere Imana Aya amashyi. mashyi ni ayawe. Mujye kwicara, Imana irababohoye. Imana. Mujye mukunda Yesu. Amen. Ntimuzasubire mu byaha ukundi.